natangiye niespia ku muntu nkoresha ibiyobyabwenge numva ari byiza nkoresha urumogi nkoresha inzoga nyinshi cyane kugeza aho ntabasha no kujya nishyura inzu nkajya ndara hanze mu muhanda ara peti muba muri kunywa kore mani uri kumva ako nanye nabiciyemo muhumure mani imana irabazi sibyo imana yonyine niyo swingi kristo niyo swingi ituma byose wajya mu mwuka kubera imana uri kumva Ganja, Urikomba, Ganja, Akumabana, Subaru, do women I am. Wamaki, Subaru, Subaru Nichachi, Boro Chibachinga, and a good cha. Ichachino Murikuchumfara, Chiguri, Chiguri, Bitano, Avavizi, Dabazi, Barabizi, Kuabaga Muriburi Abuzim, Waja Gura Gutenaye Sunga Hindu Zimab Gahu Yaguti. No, no, to get a Gatia Gatutaza Gutarukaji, Sibio, Jena Gondibu, Naho Dutemo, Dutemo Kabisa Gatti, the Wayanja, I am regress room. Uriya mujini wakujyanye muri grace room. No no mami avuga ijambo numva neza ibintu ari kuvuga ni nje biriho. Navati umuntu ko nta ko atamvuganye ko navuganye nawe ko naje hana ari umusano nzanye kuki ari kuvuga ibintu numva bindiho. Ya satana abaturimo mana. Nawe abahari ari kuturwanya wajya gukora ikiza agahita gukwamisha. Akagukwamisha kuko satani ni ikinyendaro. Sukubesha. Satani ni umunyendaro nta n'ikintu nje nanavugana nawe ubu ngubu. Ubu ngubu meditation yanje mara gusa ubu ngubu nsigaye nabasha gusenga isaha yose nimushaka bunambire mbasenga ubasha no gusenga isaha yose je na isenga none byo bahagaza imbere ni yahuye incure enye nanga gupfa enye ariko je ne warugi ariko ji hari ibintu tari kudutamo neza wiyahuye byagenze bitbanze utubwire neza sibyo yemwe nabanza dutemo neza ubuhamya sibyo byari bimeze bite ikintu cy'ubwenge ni ukumenya Jesus mbere twari tuzi yuko abantu bajya mu rusengero ari aba costume ibintu bigera ku birenge wapi no kwa Yesu cyangwa kirakora nago mumbona aha simumbona kirakora kwa Jesus haleluya haleluya nitwa Tagimana Jean Damuru izina ryu busani nyine ryo nakoresha ku muhanda ni True Star the Master ya nkaba narabaye ku muhanda ndara mu Marigori kandi ari ukuvuga kuko hari abari ku muhanda bo twaga turi kumwe kubera kunanira iwabo n'ababo twaga turi kumwe kubera ubukene cyangwa ubupfubyi ariko imana byose irabihindura natangiye ni espia ku muntu nkoresha ibiyobyabwenge numva ari byiza nkoresha urumogi nkoresha inzoga nyinshi cyane kugeza aho ntabasha no kujya nishyura inzu nkajya ndara hanze mu muhanda ako si umurabona bitameze neza murabona bimeze neza Kristo ni umwami muri Bible haranditse ngo mwubahe Imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa icyo musabwa ni ukwakira agakiza Yesu nk'umwami n'umukiza byose birakunda ingaruka mbi nabigize ibyo bintu byo gukoresha ibyo byabwenge nisanze mbona ndi gikondo mava mbona ndi mu kigongorora muco Nyamagabe harabahazi muri mwe mubona ari heza Naga ari heza rero impamvu twaje hano no kujya tubabwira uburyo Imana igira neza ibintu byose bihindura. Ubuse murabona nameze nk'umuntu ufite amafaranga. Aranahari. Ariko nzi neza yuko iyo wakire Yesu umwami n'umukiza ibintu byose birashoboka. Ubaho mu buzima bwiza ukareka gukoresha ibintu by'ibiyobyabwenge kuko ibiyobyabwenge bigutesha icyizere ku muryango, ku gihugu no muri societe muri rusange. Sibyo? Si hari abaje ku muhanda kubera yuko nta cyizere wabo bakibafitiye. Rero icyo nashakaga kubabwira nuko Yesu ari umwami nabivuyeho ibyo byose nakira Yesu umwami n'umukiza mwakira muri Grace Room Ministries ariko ubu bimeze neza ibintu byose ni ku murongo iyo wakire Yesu umwami n'umukiza ibyo wabonaga bidakunda birashoboka nk'ubu ngubu wowe nkubona uhasengera fite akazi ngomba gutanga nago najya kureba umuntu muhanda wo ntazi nagaha wowe wonzi yuko uri umukristo kandi ufite umutima muzima wo kuba ibyo naba nguhaye gukora wabikora nk'inyangamugayo ubunyangamugayo bwa mbere ni ukuba umukristo sibyo ni ukuri icyo tubasaba twaje hano kugira tubafashe mwe benshi muhinduke kuko hari abo tugomba kuba twarihirira amashuri abo twahesha akazi ariko ibyo byabwenge ntago ari byiza njye nibyo nakoresha guhuna arabiretse murabona nameze neza sawa mwese mubikurikize kandi Imana izabaha umugisha Mani mwebwe uri kumva Imana yabwire babwire Imana yashashe imikeka hano mwebwe mu mure namwe yanyiraje sureba ko ndi kuri stages ara peti muba muri kunywa kore mani uri kumva
ako nanye nabiciyemo muhumure mana imana irabazi sibyo mana ni byinshi twanyuzemo uri kumva ndabizi harimo abatarana rya kano kanya ariko rurema mukanya araje guhigiporezo chapati nibishimbo kwa mamande sami mukanya murajye imana irabikora gusa ikintu nababwira ba petit frère nje nibo ndi kwitaho bano ba petit baba ari kunwa alcool za kore uri kumva nibo ndi kuramo natineri nazibonye nababonye nanje nageze hano kare nababonye ariko imana irabaho umugisha uyu munsi mwebwe uri kumva nababyeyi mubona ba petit gutya street mujye mubarabura mubafashe bamenye imana nje ubu ngubu nanubwo nari nsiko nahura na DJ Brian none ndamubonye kubera rurema uri kumva rurema akora byose ba petit frère nabandi bantu ndabazi ubu hari abantu bafite amasubaru hano mu mufuka barahari bafite subaru ariko ikintu nakubwira nago nakubwira ngo nago wabasha guhitukatira ikiyobyabwenge right now sibyo ariko ni gake gake nimba wumva wabasha gukatira utabasha kugira kuba utarye uri kumva ikatira ibiyobyabwenge kuko bituma utatekereza neza bro so kubabeshya na ba petit frère ndabizi muba muri muri yaso binago biba byoroshye ariko ikintu cy'ambere wageze no mu rusengero nureba icyangwe nago imana ishaka icyangwe numbone gutya ngo ugire ngo ndikirara imana ishaka umutima wawe bro nta kindi ishaka usibye umutima wawe nje nago naba nabasha kuhagarara imbere y'abantu ngo mbarabura ibintu bindi mu mutima uri kumva ariko abavandimwe ba petit frère ndabizi nago mwishimye muri kuvuga ngo ubu ngubu ngo bari kudutetaho barashonje ariko ngo barahaze sibyo hari abari kubivuga ariko nawe mukanyu urarya mu izina rya Yesu mfite ariko kubera ko mfite Yesu byose bizaza byose bigomba kuza mu izina rya Yesu haleluya mani mwese ndabakunda namwe muzakire Yesu umwami n'umukiza kuko yamaze kumwakira ni ukuyobora mani nani kini nago watukana nago wakerera umuntu imbuto mbi uri kumva icyo kiyobyabwenge nacyo igiye kukinywa uri kumva ubitekereza uravuga ati mani sinzi ikintu navuga gusa imana ibafashe ibakoreho uri kumva cyane ndamubona uyu mupeti twanahuje ariko imana ibafashe mani nimuhumure hano ubu ngubu ubwo wakiriye ubwo wageze hano umutima wawe uragucira ubirahinduka byose umutima wawe biraza kuba uri kumva nujya mu rusengero nuzareba icyangwe imana ishaka umutima bro abari bugufashe imana icisha ibintu mu bantu uri kumva cyo gusenga byose birashira wakire Yesu nk'umukiza ibimoki byabyo uri kumva ntabwo uri bubashe kuyitukatira mani ntabwo wabasha kuyitukatira ariko ni gake gake muha icyumweru kimwe ubwo wageze hano cyangwa iminsi itatu birashira ibyo wari ufite ugende uteho nabirenze ite ubimare ariko guhereje witukuraho ni yawuzu imana yonyine niyo swingi kristu niyo swingi ituma byose wajya mu mwuka kubera imana uri kumva wakora ibintu birenze none se g uretse gato hari ikintu nawe utari kutubwira ariko wawe none tubwire hano muri gogose wabaga hehe njyewe se njye nta nubwo nabaye hano nabagana Nyamirambo hano mu Kamenge ukubita akantu se njyewe narabitse wafashe iki wafashaga njye nafashe imoki ntabwo nigeze nitera inshinge ngiki nanywaga ganja uri kumva ganja ako nkaba nanywa subaru ndu umwe nkayimara wanywaga iki onje subaru ni cyaki boro kiba kingana gutya icyo kintu muri kucyumvara kigura ibihumbi bitanu ababizi ndabazi barabizi ako kiriya kintu iyo umaze kukinywa umedita iminota itarenze itanu kigahita kigushiramo ariko kristo iyo umurimo uramuhorana akagenda guhuza n'abantu baguha none se bro ndabazi hari abantu muri kuvuga ngo yigize nk'umurazi njyewe nta kintu bimbwiye icya mbere cyo ni uko ari Yesu wenyine ubinkoreye none se g gake ubanza utubwire neza nabirenze aha abantu bagutakaje ikijye bigenda biterero nawe uzi ikintu byagendaga njyewe nabaga ndi wa muntu ukora reina nkaba mfite igihumbi nkahita ntekereza kugura agapisi ka tandatu ni ukuvuga ngo udufaranga duke wabonaga nahitaga njya kwigurira imoji ibyo kurya nkanabyirengagiza dore ubu ngubu akabiri ka tandatu kugura ibimoji byararangiye ngenda nkigurira icyangwe nkaba nashyira n'umusatsi wanjye ugasa neza uri kubona ukubitamo icyangwe urabona ko wambaye na drip za danger man ese ntabwo uri kubibona noneho rakuna imana irenze reba meditasiyo y'imana ihita iguha na boro zo gukora dizayine zirenze iyi boro ni njye ariko twamukomeye amashyi wa izi boro ni ukubera imana none se
tubwire ko abaga muri buriya buzima waje guhura gute na Yesu ngo ahindure ubuzima bwawe bgahuye gute no tubwire gakiye gakyo utaza gutaruka ji sibyo nge nago ndi bubaho dutemo kabisa gakiye gakyo dore ikintu byatangiye ndumukwafera ngewe eh urumukwafera muri ibintu binarenze kuko mfite impano aho ubwo ibimoki byatumaga impano yange kwamira ahantu hamwe aho hantu hatinde impano wari uyifite inarenze ubwo ya micongo ya danje nk'iyaba basana uri kubona iyi warabikoraga fresh n'ubu ngubu none ubu ngubu nibwo byatangiye impano yamuje n'umusani mgiye kumutaya icyangwa asengera muri grace room eh wari ugiye kumutaya icyangwa ariko mana eh Yesu kubaza ngiye kumutaya icyangwa dore nguriya dore ahagaze nawe ari he dore nguriya yes nawe ni papa cyangwa uriya ni papa cyangwa kubera imana ego mwana cyangwa yanjaye muri grace room uriya mujini wakujyanye muri grace room noneho mami avuga ijambo numva neza ibintu ari kuvuga ni ngiye biriho ndavati umuntu ko nta katamvuganye ko navuganye nawe ko naje hana ari umusano nzanye kuki ari kuvuga ibintu numva bindiho uri kumva avuga indwara muri famiye zanye nkasanga zirimo uri kumva ibintu byose birangije ngiyewe nageze muri grace room bwa mbere myihagera nta kintu numvishe nyine ibintu bihindutse muri ngiyewe uri kumva numva ndahakunze bwa kabiri nsubiyeyo imana imatira kuririmba indirimbo umwuka nyine umwuka ukajyumatira umwuka yakugezeho yangezeho ubwo ngubwo nari nangiye gukatira ganja ndi kunywa gake gake ahubwo ndi kunywa amafege noneho bukubuke bwa ari kuwa kane nabwo ndi kujya gusenga ikigoroba nari mfite ibiceri 200 mu mufuka nanywa ginore ngiyewe ngiye kugura ino agatore nakitaga gatore ngiye kukagura walai nisatse mburi biceri si ukubeshya ibiceri desa ndabibura noneho ijwi rirambwira ati ibyo bintu ntabwo bisabwa byihorere ibyo bintu ntabwo ari wowe ubisabwa ukeneye kubona ibirenze uri kumva ndaheza mba nsubiye ku rusengero ijwi rimata kuririmba indirimbo ako irindi ijwi rikambwira ngo byihorere ubwo ni umwuka mubi buriya satani abaturimo mana nawe abahari ariko uturwanya wajya gukora icyiza agahita gukwamisha akagukwamisha buriya hari ibintu wowe utekereza bizima wakora ariko hari ikindi kintu kiza kikakubwira ngo kwama icyo kintu rero ugomba kuhita ukibwira ati yawuzi kuko satani ni ikinyendaro si ukubeshya satani ni umunyendaro nta n'ikintu nge nanavugana nawe ubu ngubu meditasiyo yanjye ubu ngubu nsigaye nabasha gusenga isaha yose nimushaka munambwire mbasenga ubasha no gusenga isaha yose nge nayisenga none se ji banza ndashaka hari akantu ushaka kudutamo kanyuma sibyo tubwire sibyo nguzo ndahazi mu isi ya cyenda kwa mere hepfo mu macapati ndafata urumva ibikoresho twarikoze ariko igifuri kirenze ni Jesus walaye abari tayari noneho ngo turaburize shitani habona hakiri kare butarira tumuraburize bagira gutya tumuraburize tumuraburize njya nibuka igihe kimwe nishyuraga kavumo za gatatano hakurya ariko navaga muri garaje nge nakoraga mekanika hano hepfo navaga muri garaje n'umufungo wabonetse abakire bandemeye nkahita nkatira ku kiranguzo n'amafege menshi ariko benshi tujya muri ibyo biboro kubera abantu twireferaho iyo uri muri ica ubuzima bwawe hari ubuzima bw'abantu buri muri ica abantu bakwizereramo bagukunda rero niyo uhindutse hari benshi uhindura abari tayari guhinduka uyu mugoroba reka turebe abumva bari tayari ngiriwe ubuntu bwo guhagarana n'abantu bakomeye ntabwo ari aba bicaye mbona cyangwa nimwebwe muzavamo abantu bakomeye niyo mpamvu imana yemeye ko munyura mu bikomeye reka turi abantu bababaye bumva ko bageze kuri revo bumva ko urupfu ariyo herezo aricyo cyanyuma gisigaye kuko iyo revo nayigezeho ngewe byo bahagaze imbere niyahuye inshuro enye nanga gupfa ariko ji hari ibintu utari kudutamo neza wiyahuye byagenze banza utubwire neza sibyo yemwe nabanza dutemo neza ubuhamya sibyo byari bimeze bite bitangira tubyita kwikora tuba turi kwikora bikarangira tutanabaye numvise ngo babyise noneho no gukora ubwenge kandi tuba turimo turamaramo n'uburimo abantu bari tayari kureka gukora ubwenge ni bande ndabyibuka igihe kimwe ahangaha bavuga abantu biyahurira ngewe ryajyaga rirasa ariho nicaye ndi ku gacupa ka nyuma narayimbari
ndimo ndanywa n'agafege ka nyuma nje nicaraga ahantu urupfuru batwarira nabaga ndi kuhotera akazuba karasa ariko imana yarahandindiye urumva ibaze kuba wishura akavumo mu biceri byawe ukwezi kugashira utarajyayo no kukaryamamo araho kubika imyenda urumva ukuntu shitana abesha shitana arakubwira ngo jyarahahiye ngo niugomba kuburi ariko ntabwo ari kuru ikintu cy'ubwenge ni ukumenya Jesus mbere twari tuzi yuko abantu bajya mu rusengero ari abamakositime ibintu bigera ku birenge wapi no kwa Yesu cyangwa kirakora ntabwo mumbona cyangwa kirakora kwa Jesus look at me now do na bring zero Jesus ntabwo akeneye njyewe ntabwo akeneye n'umubiri kuko n'undi mubiri tayari tuzajya rusororo akeneye uyu mutima wanjye umenetse akeneye bino bingoye ngo muhereze abyikorere ko niba ufite kimenge nawe kime mfite abari tayari rero kumuhereza imitwaro yabo akabasubiza ibisubizo by'ibibazo mufite uyu mugoroba ni uwanyu ntabwo twaje hano kubwa impanuka ntabwo twaryamye ngo tubitekereze ni imana rero impamvu tuba twemeye guhagarara imbere yanyu tukavuga bino nuko tuzi neza ko hari abo biri bufashe kuko natwe icyo gihe turi muri izo shi zose hari abazi igihemo kubera twebwe uri kumva nigeze gufata igifurinje kinyongoza ndiremera kinyongoza kugenda nazi iyo ngiye njya aho mundapakira baga cyangwa cyose njya street ndakigurisha nsigarana ikabutura imwe na bodaboda mu gitondo nkangutse nkanguka ndi ku mupaka wa Kagitumba natisumbaza ukuntu nateze imodoka nago uwo mwuka nago uva ku mana none se bro hari ibintu utari kutubwira neza wahuye gute na Yesu wakubitaga ibyo byose ariko none wahuye gute na Yesu tubwire rero Yesu yagiye kuza urabimenya Yesu yagiye kuza arabanza akajya kwinjirira gake mu gaciringo wa babiri nago umenya ko ari Yesu umenya ko ari Yesu nyuma waravuyeyo akwinjirira gute rero duha urugero we byakugendekeye bite urabona nkaha ngaho wenda turimo turikora nje nawe wabagurikwa turimo turikora n'abahungu kigata kinyongoza kubavamo nkagenda nkabitsimba nkarira na muntu nkozeho na n'umuntu mbiye nawe ukabavamo ukagenda ukarira nkagenda nkarira no sometimes nagera na home nkumva umutima urambwira gusenga nge ntabwo nzi gusenga online ntabwo mbizi ndimo ndabyiga ariko icyo gihe igifuri n'umwami Yesu wabaga uri kuntereta kuko bara nagafata ku ngufu my G Yesu nagafata ku ngufu umuntu wenyine ukoresha ingufu uyoboza igitugu ni shitani That's why ndi hano ngo tumuraburize uyu mugoroba abasirikare bari hano bari tayari mwana muri ibyuma Yesu arimo aracura ngo abakomeze hanyuma duhagararira ijambo ariko icyo kinini twagikomera amashyi menshi ra uyu mugoroba turaraburiza satani sibyo mwana yes turamuhereza n'ukumuhereza ibye n'ukumuhereza ibye shitani urumva uyu mugi susukuye umutekano si neza ibintu byose biri fresh shitani rero tumukeneye induba abari tayari ni bande ngo tumujyane indo ni umubeshi mwana reba umuntu ukongoza kujya hariya hejuru ugasimbuka biraba muri muvi zaba Spiderman nta muntu ubikora uri kumva icyo kintu nagira ngo mbabwire uyu mugoroba nsoza uri kumva haracyari icyizere mwana njye njya muri cyaci nari nzi ko umunsi nzinjira muri cyaci ikavuga ngo nakire umwami n'umukiza nari nzi ko na shitani azakizwa hari igihe ukora ibintu nawe ukarenga ubwenge bwawe ukumva n'ukizwa na shitani azemera agakiza agafata ariko mpa ndagira ngo mbibutse ko uru rugamba turi kurwana ntabwo ari urwacu uru rugamba rurareba abami babiri hari umwami w'umwijima shitani hari n'umwami w'umucyo Yesu Kristo wanesheje twebwe turi kugendera mu kigare kandi abenshi turi gukorera shitani hari igihe kizagera njye njya ngira ubwoba ko igihe kizagera shitani akabona ko ari mu buyobe akaza agasaba imbabazi kwa Yesu Yesu ni umunyembabazi shitani niyemera kwakira agakiza twaramukoreye ku bwami bwe buzahita buhira ima twe tuzajyayo na Yesu uraga azaba akitwemeye gahunda rero ihari mureke duhindukire hakiri kare ibyo wakoze byarabaye narira